n'isi nta mahoro yuzuye twabona ariko kwa data hasendereye amahoro. Reka uyu nawe yakira amahoro kuko ahajya gutura ni heza. Turi mu isi dufite ibitugoye, dufite ibituvunye, buri wese agahinda ke mu mutima kamenywe nawe kuko ni wowe uzi imibabaro yacu. Cy'amaraso yawe iki gitondo cy'umugisha, uyu munsi w'umugisha, umunsi uturemeye kugira ngo tuwishimiremo, umunsi benshi batabonye, umunsi tubonye kandi tukabona ari umunsi w'umunezero. Tunejejwe n'uko data nyiringabo iki gitondo twavuga tuti noneho umubyeyi wacu wowe utumenyera ibidukwiriye umunsi ku munsi. Tuzamuye icyubahiro cyose kuko ari wowe ugikwiriye. Tukuzamuriye icyubahiro data kuko ari wowe nyiracyo. Turi mu isi, turi ibyaremwe nawe kandi abo waremye mu ishusho yawe. Niki twakora kugira ngo tunezeze umutima wawe usibye kukuramya, usibye kuguhimbaza, usibye kukuzamurira icyubahiro? Iki gitondo imitima yacu inejejwe nuko mu magana menshi, mu nzovu nyinshi, mu bagiye batakiriho, twebwe tukiriho. Suko twakoze imirimo myiza, suko twakiranutse, suko twakoze iby'igiciro gikomeye, suko hari igihambaye twakoze, ahubwo n'urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Izo mbabazi zawe nizo turimo muri iki gitondo, izo mbabazi zawe nizo tunezeremo muri uyu mwanya. Wabanye natwe isi itararemwa, waruzi ko tuzabaho uyu munsi. None uyu munsi tubayeho tugenda mu buntu bwawe, tubayeho tunejejwe n'umunezero uduha. Amahoro utanga atari nk'ayo abisi batanga, niyo mahoro twisanzemo iki gitondo. Benshi mu ijoro ryakeye bagiye hacecekirwa, benshi mu ijoro ryakeye ntibakibuka uyu munsi kuko agahinda kasaza imiryango yawo. Ariko twe turanezerewe data, niyo mpamvu tukuzamura icyubahiro. Ndavuga nti data ushizwe hejuru ya byose, ushizwe hejuru y'abami, ushizwe hejuru y'isi yose. Isi nk'intebe y'ibirenge byawe, aho turi turakuramirizaho ngaho. Tuzamura icyubahiro tuvuga tuti data, data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rihabwe icyubahiro kandi ukuzwe n'amahanga yose. Hari benshi bafite umubabaro, hari benshi bafite agahinda, hari benshi bababaye. Ariko data iyo basenga ubona intimba zabo, ariko reka izi ntimba zibanzirizwe n'umunezero duhabwa n'uko turi abana bawe. Wenda muri iki gitondo bakwakira umunezero, wenda muri iki gitondo bakwakira ishimwe. Hari benshi bafite agahinda k'ubuzima babayemo, hari benshi bafite agahinda k'ibyo barimo baracamo, ariko ko watwiyeretse na mbere ni nako nabo wabiyereka uyu munsi. Ese bababajwe n'umubiri, ni wowe wenyine ubasha kumenya uburibwe n'agahinda n'umubabaro bafite. Bagirira impuhwe, ubagirira ibambe, ubagirira imbabazi, maze data banezerezwe n'uko wabacunguye. Umuririmbyi afashwe n'umunezero ukomeye, vuga amagambo akomeye, aravuga ati reka ndirimbe mu buryo.
igihugu tujyamo ni igihugu cy'umunezero, igihugu tujyamo nta ndwara zibayo, igihugu tubayo tujyayo nta gahinda, nta mfubyi, nta mubabaro ubayo. Arangije anezezwa n'ayo magambo ari muri we arayaririmba. Natwe turifuza irindi hishurirwa ridasanzwe ryo gukumbura aho tuzatura. Dore nubwo uyu ababajwe n'umubiri, ariko igihugu azaturamo nta mubabaro, nta gahinda, nta burwayi. Uyu wabaye mfubyi, nta mfubyi bubayo. Uyu wabaye umupfakazi, nta bapfakazi babayo. Twese kwa data turanezerewe kuko turabana mu rugo. Ufite agahinda rero nawe reka umwiyereke kugira ngo umutima we wakire umunezero utanga. Mu isi nta mahoro yuzuye twabona, ariko kwa data hasendereye amahoro. Reka uyu nawe yakira amahoro kuko ahajya gutura ni heza. Turi mu isi dufite ibitugoye, dufite ibituvunye. Buri wese agahinda ke mu mutima kamenywe nawe, kuko ni wowe uzi imibabaro yacu. Abari mu gihe cy'umunezero kandi tunezerewe data, tunejejwe nuko turi abana bawe. Nta kindi cyatunezeza kuko mu isi, uko Salomo yabyanditse, igihe kigira igihe cyacyo. Buri wese mu gihe arimo reka anezezwe nacyo, kandi icyo gihe nubwo agiye kukivamo hakaza ikindi gihe kimusimbura muri icyo gihe, reka yitware neza mu gihe arimo, ntagutuke. Data, ijambo ryawe rikambwira ngo umutima utizera ntushobora kunezeza Umwami Imana. Reka imitima y'abadukurikiye muri iki gitondo, reka imitima y'abo dusangiye umusaraba, reka imitima y'abo dusangiye iki kimenyetso, twese twuzuzwe umunezero wo kukwizera, wo kukwiringira. Kandi data tuvuge tuti ukwiriye guhabwa icyubahiro kuko niwe tugenera ibidukwiriye umunsi ku munsi. Kenshi iyo dusenga dusaba hari ubwo tuba dufite ibitugoye tukabyerekezaho umutima, tugasenga tubitunga urutoki, ariko wowe umenye ibidukwiriye ubiduhera ubuntu kuko uri umunyembabazi. Umuntu wese mu gihe harimo umugenderere, kandi umuntu wese abona ineza yawe. Duhera umugisha mu gihugu kuko ariko wavuze ngo nzabahera umugisha mu gihugu. Duhera umugisha mu gihugu, kandi igihugu dutuyemo ucyuzuza umudendezo, umunezero uva kuri wowe. Data, nubwo umwanzi agambirira byinshi, ariko ibyo ugambirira ni byiza. Uhereye mu nzego zose, ugahera ku mukuru w'igihugu, ukajya muri guverinema, ukajya mu nzego zose, ndetse ukagera muri rubanda. Reka twese twakire umudendezo uva ibukuru, kandi umudendezo ugere kuri buri wese. Ni wowe ukwiriye, ni wowe uhambaye, nta usa nawe, uri igitangaza. Abari mu nzu y'imbohe, reka data nibabuze ibyiringiro, ubaremere ibyiringiro, kandi data nyiringabo ubagirire neza aho ngaho bari. Reka umuntu wese mu gihe cye abone ineza yawe igendagenda mu buzima bwe. Turi hano kusanganya amajwi, aho umuntu wese abasha kumva ijwi, tukarangurura abantu bakatwumva. Reka tube icyitegererezo, kandi tube umuyoboro mwiza ubasha guca mu butumwa bwiza bwawe. Data, twavuga iki kirenze uko twavuga ngo turanezerewe? Ni byinshi byaduhagurukiye, ibyorezo, ibiza, ariko wahagararanye natwe. Abagiye si uko bakoze ibibi, si uko bacumuye, ahubwo igihe cyabo mu isi cyari kirangiye. Turi mu isi rero, reka twese tubashe guhagarara muri misiyo yacu neza, kugira ngo tubashe kugenda nk'uko ubishaka. Icyubahiro kibi cyawe kandi gukomera kose ku kwawe. Umwana muto ukwifuza, reka yumve ineza yawe igendagenda muri we. Umunezero atawutewe n'ababyeyi, kuko hari ababuze umunezero kandi bari ku babyeyi. Urubyiruko, uyu munsi hari uwababuze umunezero kandi atari buhabwe n'ababyeyi, atari buhabwe n'urungano rwe.
reka data ngire nti umutima we nawe umusange mu gihe cye cy'ubujeni umuhe kukumenya kukubaha ndetse agendere mu bushake bwawe kugira ngo umutima we nawe ubashe kusabana nawe umubyeyi twumva uyu munsi adashobora kubonera umunezero ku bavandimwe mu rubyaro ku bashakanye reka umunezero umusenderemo kandi uturutse kuri wowe kuko ari wowe wenyine ubasha kugenera buri wese ikimukwiriye icyubahiro kibi cyawe kuko ni wowe ugikwiriye munsi ndetse no mu ijuru urakoze data urakoze data nanjye ubwanjye ufite umunezero umunezero ntahabwa n'ibyo nkora umunezero ntahabwa n'abo tubana umunezero ntahabwa n'ababyeyi umunezero ntahabwa n'abavandimwe umunezero ntahabwa n'abandi ahubwo umunezero nkura kuri wowe data nyiringabo urakoze kugize neza reka ubake imiryango ikeneye kubakika kandi data reka wubake uhereye mu nzego zose itorero ryawe mu isi urabizi ko rikeneye ubyutse data ni wowe wenyine wariho ubyutse ukabasha gukora igikwiriye urakoze kubw'imbabazi zawe urakoze kubw'urukundo rwawe icyubahiro kibi cyawe kuko uri umubyeyi kandi uri umurengezi mwiza mu izina rya Yesu Kristo Amen Amen Yes reka nshimire mwe tubana umunsi ku munsi nkuko nabikubwiye kandi umutima wanjye wuzuye umunezero kuko Imana niyo mubyeyi Imana niyo data Imana itugenere bidukwiriye umunsi ku munsi uyu ni umunsi w'umunezero kandi ni umunsi data aturemeye kugira ngo tuwishimiremo niki kindi cyare kutunezeza niki kindi cyare kudushimisha usibye amahoro data tanga nkuko nabikubwiye ndacyari kuzo emi hanyuma reka ngire abone ifurize igitondo cyiza muri uyu mwanya